biryarya nkamwe ujye wambaye neza busa neza ugiye kuryarya he oye kirukanga kiru duremo ore buryo uhubutse yemu na ubutse mutana na mufata shabe uko nakiruka kose nta gushinzwe kubimenya ahari wenda warugize ngo ngiye wawe kureba aka kagabo kawe umva ni kashuga ubagabo nkeneye ndi mugabo wawe kandi ngendera umva matare ka nkubwi soka wa no mugabo wawe ebe ko muwashutse ufike mu bintu bitrako ikakwanga nane bira umva nkubwi no gufite matare ni iki byose ni no gwoke na ninzawe ni mu byose soka wa no mugabo wawe Nese mama papa ngize ukuri ushatse kuvuga ka kazi naguhaye ko kunekera umugabo bitaho nuko amazi imizi yagiye nacinyuma utari bugakore byavuga niba kakunaniye ngende akazi ngahabane kuko abantu bakeneye amafaranga ni benshi rwose kuko wakundi kukubura nta nubwo uri no mukabashe ariko burya nkabibona abagore bazaba ari ibigoryi unuma kuneka umugabo aye gute abura se nkuko bisaga papa kwari konsanga nawe ari suruduye ubitaga papa yewe nange nabuze uwo nekesha nta mukwaha nta muntu umugore w'umwenge yabwiye undi ngo hena ndore yesu ubwo nagushutse nagushutse ndavuga ngo hena urangije wada ikintu giye kukubwira ukomeje kundega gatuzi imbere Nema na kwaza ni ibe. Uje kunsura ngo soshitse ko ndi mbura mukoro ngawe na ushaka bagusura wowe ni muraroga ntabwo turoga ariko dusurwa n'abaduteguye usuko gutaguza birenze kwa mvuye wacu mwasa bagendere nibi ubwo ari tugendere rero bivuze ko nacyo gukora rufite wanje komeza ugende nutansanga urasanga umushumba nutamusanga urasanga ngo zo muri komeza senye ariko se ni gute ubwo wabwiye iminsi butanya gupfundura amabere umuntu avugisha ukamushinga yisho si ukamwishinga mbese mumaza gukora unasiga gacapce yiwi ubwo sizo ni serize gukoze zo guteta umuntu mu kicuro kimwe umva uri umutindi wacu turabaki uri kumva neza ayi mama we ahuri beshe baravuga ngo umutindi n'umutunzi turana mu bituro nawe rero akaduturane mwisi ngo tutaratura mu bituro ariko kuko bavuze kuri mwo kateshe naramukanye ama mwo kangereshe naya wakomeje ugatumuka kagenda iyo wako ni mugingo Ariko ukobwa bw'iminsi ko bwibonye ubunora ari kuri we narya arakira. Eh ukobwa bwiza bwose busigaye bwirata. Ari kuri we yamaze amashiko gusa. Kagera nago mu Burundi. Usazye mu mwuga. Use ko vuga ko papa yakunaniye. Ingirwa mugabo yawe uyijyanye hera. Kadu. Ubwo ingirwa mugabo ushatse kuvuga ninde? Ngo ninde? Wese ugwa kagabo kamavuga kagabo kadashinga. Kandi kadashinga na Ariko wacyana wewe wagiye reka gushyanuka ku bantu bakora. Ntaguzi yuko uyu nguyu ari ako wawe. Ngo ako. Cha, chakuza mama, wakurozi nigeza karabu. Ukiyaza gukora, ntabwo ari kwa wikoresha bino bintu ndi kubona muri iyi minsi. Erega mama mwana we, mama we nta kintu yigize mukora. Usibye utu nako ikinyunguti na muri nta kindi kintu yigize mukora rwose. Utumwa gatujyayo. Nakuko za kujya mara ya kwa. Niba muri utumwa kujutareye nibindi, byuza ko kadakaye kazinga. Kakwando. Shaga se kibyo ngiyubire. Basi nugera mu rugo, nkuze kubwira papa wawe byabaye. Ahubwo natinje kugenda ndi, ngende mubwira ko wirwa umutuma yigenza ngo ngiyene zimuneke kandi ari wowe umuca nyuma. Ubusa uracyakora iki wagiye wana umwana ategiye akundaga kuri papa we ko muca inyuma yari akwagiye coco reka nagire ukamutangayo oh no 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 oh shit oh shit papa wagazongo mba nubwira iby'umugore wawe wishakiye nubwo ari mama bazamubwira ibyo nsanze ari gukora ukoze iki se kandi papa papa ibintu wa mugore wawe ngo ni mama nsanze ari gukora si ibinyarwanda si ibirundi si ibikongomani si ibitanzania nsanze ari gukora nkabyo
ndabivuga oya mbira ahubwo watu tandaruka